mu magambo make yanyemeje ndagukunda cyane ndagukunda kandi bimaze iminsi myinshi mbitekerezaho gusa nyine naje gusanga ari cyo gihe cyo kubikubwira ubwo namuvugisha gusa nyine sinzi naramubuze telefone ye ntiriho nyine ndagerageza nkamuhamagara sinzi niba arwaye niba bayamwibye telefone ntabwo mbizi sindasobanukirwa ufite imbaraga cyangwa uhamagare moto ubanze ko imodoka imenda oya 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 tugende ni ukuri nta kibazo none se wamaze kwitegura kandi ndagenda nimeze gutyo dore mfite n'agashugushi kamwe nkora mu miti cyane kuri umutekano cyara neza wigaho bamari ugaruye iranje mamari ibindi byo nkomeje kukubwira wakagombye kubwira abantu ko ikibazo ki aho kigeze ku gikomeye bakabimenya ntabwo ujya ukunda kwivanga mu buzima bw'abandi murabizi ahubwo kutambwira mbwira wa muntu watumye uza kugura ikanzu itarwiyambitse washyushye noneho n'ikigeretseho umukobwa yavuye iwabo ajya kwa wiwe ngo arashaka kubana nk'umugore n'umugabo si urumva byoroshye bro gusa ibintu ko bimaze gufata indi ntera